Muraho neza, ewana nari mbakumbuye cyane, ni Christine Nyirahabimana kuri YouTube The Happy Blessed Family Rwanda. Ewana message y'uyu munsi rero iravuga ngo hindura ibyiyumviro byawe cyangwa se uko utekereza. Rimwe na rimwe tujya tugira ibyiyumviro byinshi, wabona umuntu akureba ukavuga uti uyu muntu arimo aramvuga. Cyangwa se umuntu yakuvuga ugasanga urarakaye, bwije utavuze, akuvuze hari icyo uri buhindukeho mbega. Tubwizanye ukuri. Singiye kubeshya, nanjye icyo kintu narakigiraga ariko byanshizemo. Nahinduye mind yanjye. Nabonaga umuntu ndeba nkumva ebana arimo ebana yakoze histoire, muri make agiye kumvuga. Abantu bamvuga nkarakara, nkiriza umunsi ntavuze. Ariko ubu ntacyo bikimbwiye. Nagira ngo ngusabe cyangwa utere inkunga nawe uhindure mind yawe. Ndabizi ntiwabuze umuntu kuvuga, icyo ni icya mbere. Akuvuze kandi ntabwo uri bupfe. Akuvuze umushahara wabonaga ntabwo uri buhinduke. Akuvuze ntabwo uri bute ibiro. Reka kurara udasinzire ngo kubera kanaka yamvuze. Yenda yakubeshyeye cyangwa se yavuze ukuri. Icyo ntacyo bivuzeho. Ntacyo biri buguhindureho, ni amagambo arahita arengane nyine. Icyo nakubwira nti kora cyane ahubwo. Iyo uri mu kazi kenshi ufite ibintu byinshi ugomba kugeraho, ntabwo ubona umwanya wo kuvuga. Ntabwo ubona umwanya wo kumva amabwire y'abantu. Niyo yumvise uhita ubifata ko nta na kimwe bikubwiye nyine. Reka kumva amabwire y'abantu. Reka gufata icyo abantu bavuze ubishyire mu mutwe, urare udasinziriye, wirirwe utariye ngo kanaka yamvuze. Mureke avuge, afite umwanya. Wowe ba busy cyangwa se huga, niko nabyita, murambabare nyine, ubwo n'icyongereza muba mukigiramo, nta kundi. Ita ku ntego yawe, ku cyo ushaka kugeraho. Niba bafite umwanya wo guta, bareke bawute nyine. Reka ibikorwa byawe bibe ari byo bikuvugira. Reka ibyo bavuga byose, baba bakubeshyira, baba bakuvuga ukuri, reka bate umwanya wabo. Kuko numara kugera kuri ya ntego ushaka, numara gutera imbere, ba bandi bavugaga ibidafite umutwe n'amaguru bazibona zero. Bazabona ko ntacyo bakoraga. Bazabona ko bataga umwanya wabo. Ariko nubaha umunwa nawe, chaos, intambara nyine, niho usanga abantu ngo kwa kanaka byacitse. Va muri byacitse, shaka ubuzima bwawe. Niba abavuga nta mwanya bafite, amene bafite umwanya ntacyo bafite bageraho, reka sinzi uko nabyita ubwo muri make. Reka kubaha ingufu, ya nicyo nashakaga kuvuga. Wowe wicara hasi, ukore akazi kawe bucece. Niba ari business urimo urakora, yikore. Niba uvuga ati ntacyo uzageraho, reka ahubwo ibikorwa byawe bibe ari byo bikuvugira. Icyo urimo urakora cyose baguca intege, wowe kora muri silence. Silence niwo muti wo hejuru ushobora abantu. Ndabakunda mwese, mukore subscribe kandi namwe mwayikoze. Merci, merci, merci. Ebana nayivuga n'umunsi ukira n'undi ugacya. Sawa rero, umwami abagirire neza. Yari Christine Nyirahabimana, inshuti yanyu. Ubwo naho muri video itaha. Bye for now.